Lucero, bravo! Bravo neza! Abo hakurya hariya ibumoso muraho! Hano hagati inyuma muraho! Hari iburyo muraho! Abanyarutsiro ndishimye kuza kuganira namwe namwe mwakoze cyane ndishimye cyane kuza kuganira namwe ibyo turi buganire no kuganira ibyo baka igihugu cyacu ibyo baka majyambere ubumwe bw'igihugu umutekano nibindi abanyarwanda twifuza Rutsiro oye! Oye! FPR oye! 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 Rero mwavuze iby'amashuri imihanda amashanyarazi amavuriro ubuhinzi ubworozi n'ibindi byinshi naho turagera ibyiza byinshi biri imbere ibyiza biracyari imbere tuzahitamo rero tuzabihitamo neza kubikomeza itariki enye Kanama arizo ukwezi kwa munani nk'uko musanzwe muzinduka ku mirimo isanzwe n'uyu mukoro nawo muzawuzindukire mutore FPR mutore umukandida wa FPR n'umukandida wa FPR ndetse ni n'umukandida w'andi mashyaka ya politiki umunani kubera ko n'ubusanzwe amateka yacu mu myaka 23 ishize igihugu twacyubatse kubufatanye bw'abanyarwanda bose n'imitwe ya politiki ifatanije na FPR inkotanyi nibyo bituranga rero nibyo tuzakomeza muri ubwo bufatanye niyo byaba ku buryo bundi butandukanye ariko ubufatanye ni ngombwa nibwo dushaka kubakiraho murabona rero ku Rwanda dufite urubyiruko runini cyane abanyarwanda bose uko tungana mu gihugu hano birenga 70
kwijana no urubyiruko ndanarubona hano urubyiruko rero urubyiruko nirwo mbaraga z'igihugu turashaka rero urwo rubyiruko ko tururera neza urakoze cyane urwo rubyiruko turashaka kururera neza turwubakira amashuri yigisha neza turwubakira uburyo bwo kuruha ubuzima bwiza hanyuma izo mbaraga zigakomeza gukoreshwa kubaka igihugu cyacu mwumvise ibyo umwe muri mwe Jean de Dieu Maniraguha yatubwiye urugendo rwe amashuri ye aho ageze nawe ni nka bya bindi ibyiza biracyari imbere kandi numwe muri mwe watanzweho urugero tuzi ko hari n'abandi benshi muri mwe bameze nkawe tuzabafasha turifuza ko mugera ku mahirwe amahirwe agomba kugera kuri buri munyarwanda kuri buri rubyiruko aho ruva rukagera Murakoze cyane. Ejo hari uwatubwiye ngo nta ntambara yadutera ubwoba. Icyo tuvuga rero ni intambara n'urugamba rw'ibikorwa byubaka igihugu n'urugamba rwubaka ubukungu rukubaka iterambere twifuza kugeraho mu myaka iri imbere mwebwe rero uko mungana hano urubyiruko n'abandi uko muri hano mwese ukuntu mu bufatanye dushyira imbere tumaze igihe dushyira imbere aho bitugejeje n'aho bizatugeza birumvikana nidukomeza gukorera hamwe ntaho tutazagera twifuza FPR oye Rutsiro oye! Banyarutsiro rero hano mu karere kanyu harimo byinshi
icyambere harimo mwebwe n'imbaraga zanyu n'ubufatanye bwanyu icya kabiri buriya harimo ibintu byinshi bifite agaciro byo gucukurwa mu butaka birakorwa bikeya ariko biziyongera kandi biziyongera bibongerera ubukungu mufite ikivu amazi hano abegereye n'iyi misozi myiza n'uyu muyaga mwiza twavugaga byose bishobora kutugeza ku bukerarugendo buduha inyungu iyo demokarasi rero muvuga demokarasi uko tuyumva demokarasi y'abanyarwanda ubundi ikwiriye kubisa n'iy'abandi ahubwo abandi hari ubwo birengagiza ni demokarasi yo guhitamo abantu bose bahitamo guhitamo ni demokarasi guhitamo neza abantu gushobora kwihitiramo icyo bashaka ni demokarasi ubumwe gushyira hamwe ni demokarasi umutekano ni demokarasi abantu cyane cyane abayobozi kubazwa ibyo bashinzwe kubikora neza ni demokarasi uko muri hano mwishimye mwishimiye aho muva naho mujya mu bikorwa mugeraho bibageza ku majyambere ni demokarasi banyarutsiro rero iyo niyo nzira turimo niyo nzira twifuza kandi ibyiza byinshi biracyari imbere twitegure rero kongera vitesi dukomeze umuvuduko dutere imbere nagira ngo rero mbashimire kuba mwaje nanone muri benshi kandi mwiteguye gukora uriya muhango neza w'itariki enye z'ukwezi kwa munani murakoze hari icyavuzwe kindi murakoze cyane murakoze murakoze hanyuma twebwe dukomeze twiyubake twubake guhera
kurera abana bakiri bato tukabakuza bakavamo urubyiruko nkamwe ejo bakavamo abayobozi b'igihugu sibyo impinja ababyeyi bazo bakagaburirwa neza ibiryo bitunga umubiri bitunga abo bana bagakura bafite ubuzima bwiza ubwo havamo n'igihugu nacyo gifite imbaraga gihereye ku bana bacyo sibyo Ndabashimiye rero cyane mugira umunsi mwiza mugira ubuzima bwiza muharane amahoro y'Imana murakoze cyane